Rwabakinnyi ahamagaye. Yego umutoza ikipe y'igihugu yitwa Adela Mrush amaze guhamagara ikipe y'igihugu mu by'ukuri irimo amasura mashya nkuko twahoze tubigaruka mu biganiro byacu. Birumvikana rero abazamu ni batatu, ni Intwari Fiacre akina ikipe ya Kaizer Chiefs yo mu gihugu cya Afrika y'Epfo, hanyuma kandi barimo Buhake Twizere Clement akinira ikipe bita Ulixensa. Birumvikana rero harimo na Ishimwe Pierre Mario akina ikipe ya APR Football Club. Hanyuma mu bakina inyuma mu badefenseur yahamagaye niyo mugabo Claude, ni kapiteni ikipe ya APR. Ahamagara kandi Ali Enzo Hamon wa musore twoze tuvuga, akaba akina ikipe ya Angoulême FC yo mu ciciro cya kane mu gihugu cy'Ubufaransa. Hanyuma kandi barimo Omborenga Fitina akinira Rayon Sport, barimo Uwimana Nowe Iman akaba ari umusore ukina mu kipe bita Virginia Tech yo muri leta azunze ubumwe za Amerika. Barimo Mutsinzi Ange Jimmy akina ikipe ya Zira FK. Hanyuma kandi barimo Manzi Thierry akina RI Tripoli. Barimo Nigena Clement APR, Nshimimana Yunusu APR. Kavita Fanuel akinira ikipe bita Birmingham Legion yo muri leta azunze ubumwe za Amerika. Barimo Ngwabije Brian Clovis akaba yagarutse mu kipe y'igihugu rero uyu musore nabo mu defenseur. Barimo kandi Nkurikimana Dariri Nganji akina mu ikipe bita Denda FCV yo mu Bubiligi twaze tumugarukaho. Barimo kapiteni Bizimana Jihad wageze muri Mediane ushoje defense, ushoje kuri Ngwabije Brian Clovis kina muri Bwa Foot. Yego aba mediateur ubwo barimo Nkurikimana Dariri Nganji bamushyize mu mediateur, twari twavuze ko mu defense ariko ubwo nyine no mu mediateur. Hanyuma kandi barimo kapiteni Bizimana Jihad akina RI Tripoli. Barimo Umugisha Bonner ukina Stade Tunisien. Barimo kandi Ruboneka Jean Bosco akinira APR. Barimo Muhire Kevin wa Rayon Sport. Kayibanda Claude Smith akaba akina ikipe ya Luton Town yo mu gihugu cy'Ubwongereza. Hanyuma kandi banazamo Manishimwe Jabel akaba akina mu ikipe bita Naftali Wasat yo muri Iraq. Mu batakarisho barimo Nshuti Innocent akinira Sabairi FK. Barimo kandi Igitego Arthur akina ikipe bita Club Ferroviario de Beira muri Mozambique. Barimo Kagere Medi yagarutsemo uyu musore w'umugabo w'umupapa akina muri Namungo. Banyuma kandi barimo Rafael Yorke wa ZFC, Mugisha Gilbert wa APR, Georgia Kwizera wa Rode Island ndetse na Biramahire Abedi Christophe w'ikipe ya Rayon Sport. Yes, hanyuma rigani twanyemera twazayisesengura mu bigano byacu biri imbere cyane no kumenya line up na URUTONDE Town ni sawa. Nta kibazo rwose gihari. Iyi kipe ndabona abingenzi abakoze bahamagawe no kuzabaza gusa wenda nk'uriya musore se byagenze gute wo muri Yardon, uriya musore wacu kina muri Suisse, uriya waje agahita avunika, uriya mupeti Mavin Kari twaza nka Mavin Kari bimeze gute. Bene bari abakinnyi nyine tuzi b'abanyarwanda bakina mu marigue meza, ese ntarakira n'utuntu nk'utwo tuzabaza, ariko ndabona ab'ingenzi bakoze neza muri shampiyona barimo. Ahubwo Hakim Sahabu ahubwo Hakim nta urimo no kubaza ku cyaki noze se yahamagawe. Samuel Gereto yaravunitse n'ikibazo cy'imvune afite. Birumvikana ariko Sahabu nta mvune afite. kumenya rwose twagiye harimo ibyo kubaza, harimo